Nk'ubu ngubu koko ma, Eh? Nk'ubu wazafasha abantu bose ukabagira ibikuri, ubundi warangiza bakigira mu ijuru. Gusa umuntu agiye mu ijuru atabaye igikoresho byakunda. Ya mana, ntabwo navuze ngo kutugira ibikuri koko twese tube ibikuri, ahubwo nari mvuze ngo nk'ubu umuntu yipfiriye agapfa nyine akajya mu ijuru. Ibaze nk'ubwo bibaye impamo. Oya, nikiniraga da. Urira. Ariko se Bari koko babiri. noneho ndapfuye? Nyo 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 mbasa. None wabisaba gusa ko atari impamo se? Mbona Nyagasani arahari. Nyagasani nafyinaga da. Icara ubazwe ibibazo bikeya. Uzi ko biri sérieux? Nubitsinda urajya I mu feel ijuru. Peter. None se Nyagasani kuko napfuye? None uzi ko dukina kujya mu ijuru? I feel Peter bisubiyemo wowe wigize. Aha Nyagasani rero, reka nkubwire, niba ugira ngo ndakubeshya, uyu mutwe wanjye uveho. Nabeshyaga, nabeshyaga njyewe. Reka, ntabwo biri muri sérieux. None wikiniraga se? Yego, nakinaga. Oya, ntabwo bibaho. Niba wifuza ko umutwe wawe uvaho, biba uvaho ngaho nibiba impamo. Nyagasani, ni ukuri kw'Imana nikiniraga. Nose nawe uvuyeho. Dukomeze neza bikeya, wisubire ku isi nimba bikwiye kujyayo. Nose ndavuga gute nta mutwe mfite? Aho dusubireho, dukomeze n'ibibazo. Siko ndi mu ijuru, ndi mu ijuru. Yego Nyagasani. Tubigenze gute? Ije twese ujya ukora iki? Uri umusambanyi, uri umwicanyi n'izindi ngeso nyinshi tutashobora kwihanganira. Oya, ariko ntabwo nibata. None se nk'ubwo Nta muntu Nyagasani, ushaka uvuze ngo kugira ndiba atari. ushingiye ku kuvuga ngo ndiba. Ubu se kuba naraciye ku gatoki k'umuturanyi, nabona yakanitse, nkabona ubona ko ntabwo ari yakanitse, nkabona kareze gatangiye kwerera imineke mu murima, kandi iwanjye mfiteyo urutariro, nkavuga nti reka nkamukuriraho, uko ko ni ukwiba? None se Nyagasani, ugeze mu muhanda ugasanga bakanitse, nuhita ucomekamo ngo kwa kwanyu mukure mu nzira, ntiyazakwita umwanzi? Ubu umuntu agomba kugerageza. None se nk'ubwo Nyagasani, uri kuvuga ngo n'ibindi byaha, uri kuvuga ngo agatabi sinakanyweye rimwe. None se ubundi tutarinyweye urumva batahomba? Urumva Unasomaho gake. Uri umusenzi. He. Ni ukuvuga ko uri umusenzi buri gihe. Nawe iby'ubusambanyi Anytime. usanga yakataritse yakagiza aca, yegwe kwe, nawe ucomekamo ugahita wakibwaho, ugahita ukomeza. Nta cyaha kirimo Nyagasani, nta cyaha ntacyo. None se babiremeye Hari igihe ngo usenga tubisuhuze? n'igihe ubireka. Ni kuvuga iby'ubuki by'i Rwanda. Kutareka kurya. Muzehe nayobye gato, hari umusenzi Jya mu muriro kwa Satani. Oya Nyagasani, ntabwo navuze kwa Satani, navuze ku isi iwacu aho naturutse. Nimba ntahari utwo dutoki tuzanurwa nani? Abo se bazabitarika ku muhanda ibitoki biteze byo nzabijyanura Umusenzi. gute? Eh? Nyagasani, ntabwo nzongera gukura ku gafege. Kuzi ko napfuye koko we. Umusenzi usenga Imana. Mumarayika. Umusenzi uri umuyobe. Genda umukure hariya ari, umuzane agende. Ariko genda ajya hehe? Yariya banyombya. Ndagenda Yariya da. banyombya. Ku mahoro. N'abanyombya ngwe hamiriza.